yo ngo abantu bamenye ko ari Imana ishobora byose ndangira gunyemerere wazamura ikiganza ahuri wapfuka amahuri ariko wizera Imana nange ngusengera wizera Imana nange ngusengera mana nanana la siriwi enema yeah Yesu shimwa shimwa Jehova shimwa El Shaddai wowe ukora ibintu bigakaragara wowe ureme ibintu bigafatika wowe utabara abantu bagatabarwa wowe uvuga ku bantu kazabikora tugushimira ijambo ryawe kandi ryumvikanye mu matwi y'abakurikiranye iki kiganiro ngaho nubasange mu bundi buryo ubatabarire mu nzira batibwiraga zitandukanye n'iz'abantu barebaga mu izina rya Yesu urambura ikiganza cyawe ukore byose nk'Imana natwe na uzaturinde kwibagirwaho waduku tugukorere dufite umwete we narindi shyanga rifite imana ifite imbaraga nk'imana twiringiye tuwinima pelela zelekuta manini fai jezi kontrole Murugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya ni kuki turizwa n'ibyago biriho ariko imbaraga z'Imana zigakora ibintu bikemera uzikiza imbaraga z'Imana zubakira umuntu udafite uburyo akubaka uzikiza imbaraga z'Imana zikorera umuntu ubukwe ntashinge na rugero uzikiza imbaraga z'Imana zikuburanira nta mwavoka wishuye uzikiza imbaraga z'Imana zigutuza abantu batagushaka ariko ukahatura uzikiza imbaraga z'Imana zikunyuza mu barozi abandi bahagwa wowe ntuhagwe uzikiza imbaraga z'Imana zishobora gutuma izina ryawe rimenyekana abandi izina ryabo ryarazimye izina rikaze imiryango rikamenyekana kana uziki imbaraga z'Imana zishobora kugukoresha ibituma mahanga amenya ngo ninde ubikoze kandi nta kindi kindi wishinjikirijeho ndashimira Imana kubwa imbaraga zayo zikora imirimo n'ibitanga irembo ryera TV irembo ryera TV reka twongere tubasuhuze mwebwe mwese bakunze birembo ryera TV tubifurize umugisha w'Imana aho muherereye hose ariko arabari mu Burayi arabari muri Afrika birumvikana ndetse nabandi bishuti zacu ubwo ndavuga Kigali Kapara Kigali Bujumbura ndetse n'ishuti zacu za hano iminembwe ndashaka kuvuga abandi nabo bari hano hirya za Congo Brazzaville Kinshasa Zambia twamaze kubona ko mudukurikira muri inshuti zacu zakadasohoka kandi ikindi nuko mutadukurikira gusa ahubwo mumaze kujya munadukundisha abandi nabo bamaze gukunda irembo ryera ndagira ngo winjire mu irembo ryawe hanyuma kandi irembo ryera ni ubuzima bwuzuye ubuzima bwawe ni bubefuru ubuzima bwawe ni bugiraho bugera Imana igira ahantu ikuganisha reka ngusabe rero ukore subscribe ni ubikunze hanyuma ukore aho hatukura kore kukazogera nabyo byadufasha kandi tukagura ubwami bw'Imana hari ingorano nyinshi abantu bazagenda babona barazikoreye ariko batari bazi ngo twazikoze ryare gukora subscribe byonyine Imana ikubona mu ndi mutima w'ubumuntu utari mutima w'ishyari nabyo buryo bari ibintu byiza cyane rero irembo turanyarutse tubazanira umuntu twashatse igihe kinini kinini kubera ibintu by'Imana afite ariko akagira gahunda nyinshi akaba atari wa muntu upfa kuboneka rero turamuzanye kugira ngo abaganirize ijambo ry'Imana ndagira ngo abanze abibwire mbere yuko twinjira muri gahunda nyirizina mazinanye nitwa Musonera Jean Baptiste ndi umugabo wubatse mfite umugore n'abana batandatu ntuye muri uyu mujyi wa Kigali ariko kandi siyo kavukire nabyo kuhagira nandi mateka ndashimira Imana murakoze Imana iguha umugisha abo ku irembo ryera bahise bakwakira ndagira ngo nubundi tugusengere hanyuma ukomeze utubwire amateka kuko Imana yakujuje ibintu byinshi Mana ndagushimiye kugira neza kwawe kwishi kandi umugaragu wawe uramuzi uramusobanukiwe uzuza akanwa ke natwe amatwi yacu yumve buri muntu wese agirirwe neza nawe kandi ineza yawe si ya none irasanzwe mu izina rya Yesu
Amen. Amen. Murakoze cyane. Reka wenda nshingiye ku cyo Bibiliya ivuga. Yobu ibice 22 umurongo wa mbere. Bibiliya yaravuze ngo ubwo ibihe bidahishwa ishobora byose ni iki gituma abayizi batareba iminsi yayo. Ubwo ibihe bidahishwa ishobora byose ni iki gituma abantu batamenya iminsi yayo. Ubuzima tubayemo butandukanye n'uko abantu babudutekerezamo. Ahubwo ni ubuzima bwuzuye buva ku Mana Data wa twese. Ni Imana yatugambiriyeho ibyiza kera. Itugambiriraho ibyiza ititaye ku mateka y'aho twari turi. Ititaye ku buzima twari duhagazemo. Ahubwo itugambiriraho ibyiza ku bo bimaze gusohora n'abo bitarasohora. N'abantu Imana yagambiriyeho ibizababaho. Rero turashimira Imana. Bibiliya iravuze ngo ubwo ibihe bidahishwa ishobora byose ni iki gituma abayizi batareba iminsi yayo. Bene Data mudukurikiranye, twagiye tunyuzwa mu bihe bikomeye, tunyuzwa mu bihe tutibwiraga yuko twakabayemo, biraza biraduhungabanya, bidutesha agaciro, bitugwa nabi. Ariko turashimira Imana yari ituzi muri icyo gihe ikatumenya no mu bihe bizaza. Noneho rero nta bihe na bimwe bihishwa Uwiteka. Yaba igihe cy'ijoro, yaba igihe cy'igitondo cyangwa icy'amanywa, nta bihe na bimwe bihishwa Uwiteka. Kuko ni ku bwayo yivugiye. Iravuga ngo ijisho ryanjye ryabonye ibyo byose, kandi ugutwi kwanjye kwarabyumvishe ndabimenya. Iravuga ngo ibyo muzi nanjye ndabizi ntacyo mundusha. Icyo ndimo nifuza kandi dusabira abantu nibahagarare ku Mana ivuga igasohoza, batinde ku Mana igambirira igakora. Kuko mu bantu ho ni ibintu bisanzwe ko umuntu yagusezeranye ibyo azagukora ariko bikarangira atabikoze. Ni ibintu bishoboka cyane kuwo wibwiraga amaboko n'uwo wibwiraga imbaraga yakubwira ibyo azakora ariko bikarangira bitamukundiye, nawe siwe, ahubwo bitewe n'impamvu z'igihe. Bibiliya iravuze ngo ubwo ibihe bidahishwa Uwiteka. Ndashimira Imana itagihishwa ibihe by'umuntu. Niyo waba mu bihe by'amarira, Imana irabireba. Niyo waba mu bihe by'amaganya, Imana irabibona. Niyo waba mu bihe urwanywa n'abantu, Imana irabireba. Niyo waba mu bihe abantu batakwifuriza ibyiza, Imana ibibireba. Izirikana ijambo yavuze igashingira ku mateka y'imibanire yawe nayo. Niko Dawidi yavuze. Aravuga ngo ariko jyeweho kuba mbanye n'Imana biranyuze kuruta uko nabana n'imiryango. Kandi ibyo yabivugaga hari impamvu imuteye kubivuga. Nshuti, bene Data, mwe mukunda ijambo ry'Imana. Ibihe duhagazemo none ni ibihe abantu bari mu rungabangabo bitewe n'amateka. Abantu bari mu rungabangabo rukomeye. Kuko abantu babaye mu byumba byinshi by'amasengesho. Abantu baba mu materaniro menshi atandukanye. Ibintu bagiye bakira n'ibyo bumvishe bibashyize mu rungabangabo. Ariko reka mbakomereshe ijambo ry'Imana ritandukanye n'uko umuntu yavuga mu rurimi, ritandukanye n'uko umuntu yakureba akabona hari ibyo yakuvugaho, bitandukanye n'uko umuntu yakuganira mu bandi, bitandukanye n'uko umuntu yagusenya cyangwa akagusebya. Ahubwo yiravuze ngo ubwo ibihe bidahishwa ishobora byose. Ni Imana ishobora byo. Nikura abantu mu buretwa. Ni Imana ibohora abantu ingo. Ni Imana ikora imirimo idasanzwe. Haleluya. Iravuze ngo ubwo ibihe bidahishwa iyo ishobora byose ni iki gituma abantu batamenya iminsi yayo. Reka nkwinginge ugaruke ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana. Ugaruke ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana. Ugaruke ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana. Ya yindi yavuze ibyivuze bigasohora. Ndagira ngo wenda mere nk'umutangabuhamya kuri ibyo ngibyo. Iyambwiye ngo izanyubakira urugo nitumye mbyara abana batandatu. Kandi mbabyaye ntishimira abasenye, ahubwo ndimo ndanezezwa n'uko njye nyubatse. Kandi ibyo ngibyo hari abo byabayeho. Abo byabayeho Imana ibagirire neza. Yewe irebe ukundi kuntu yabikora, cyane ko ifite uburyo bwinshi, iracyafite ubundi buryo bwo gukora, iracyafite ubundi buryo bwo kubaka ibyasenyutse, iracyafite ubundi buryo bwo kurema ibintu bitakiriho bikongera bikaremeka. Ariko twebwe abagihagaze batyo, mureke twongere dushimira Imana. Dushimira Imana. Ni ibintu bitangaje iyo ubona umuntu ashobora kubakira mu buzima arimwo bwo gupfundikanya.
ahubwo ufite ubuzima bugaragara nk'ubwuzuye ubikanga si ibintu wumva nawe ukabona hari ibintu Imana yakoze so iki bimbivugiye iki rero ndashaka kubivugira ko uyu mujyi tubayemo wa Kigali cyangwa se iki gihugu cy'u Rwanda turimo ubuzima dusohoyemo none ntabwo abantu n'abapfuye bagishingurwa mu masambu yaho bavuka ahubwo usanga hariho amarimbi ugasanga hari irimbi rya Kimisagara ngo hari irya Nyamirambo ngo hari irya Rusororo ngo hari irya Hanaha uko agenda avugwa sindumva mirimbi ry'abanyabibazo sindumva mirimbi ry'abishwe n'inzara sindumva mirimbi ry'abantu bishwe n'inyota oya ahubwo ngo nirimbi ry'irunaka nirimbi ry'irunaka rero ubwo hatari hirimbi ry'abishwe n'inzara nihaba hirimbi ry'abambaye ubusa ni muhumure ishobora byose tuzi mu minsi dusohoyemo kandi ishobora byose ituzi ku munsi duhagazemo ni muyizere muyiringire iracyakora iracyafite ubundi buryo iracyarema ibintu bikaremeka mu izina rya Yesu ni munyemere mbanze mbasengere ntakomeza nkomeze ariko nibura nabashyize kuma mane tuta la la segwe nema shewire boneta lagire dole sanse nemando izina ryawe nirihimba aya magambo aratunejeje aho bibiliya ivuze ngo idahishwa ibihe idahishwa ibihe ishobora byose ubwiza ibihe duhagazemo turonge turayiringiye turonge turayizeye nidukomereza amaboko mu minsi turimo niturengerere mu minsi turimo mu izina rya nsenge aba bantu bose bateze amatwi iki kiganiro n'abazacyumva nyuma y'igihe iki kiganiro kizabahindure bamenye yuko idahishwa ibihe abantu bahagazemo ari Imana ishobora byose reka dukomeze tubabwire icyo Bibiliya ivuga Bibiliya yigeze ivuga ku bantu bamwe irababwira ngo ni iki gituma mugenda ukubiri n'iki Imana bashakaho Iki Imana bashakaho si ikindi irashaka ko muyizera gusa mukayiringira yo igakora ibyabananiye gukora namwe ni murebe ukuntu imbaraga zidashobora gukora ibintu umuntu yifuza imbaraga z'amafaranga yewe n'iz'umukorobasi zidashobora gukora ibintu umuntu yifuza ariko imbaraga z'Imana zigakora ibintu bikemera uzikiza imbaraga z'Imana zubakira umuntu udafite uburyo akubaka uzikiza imbaraga z'Imana zikorera umuntu ubukwe ntashinge na rugero uzikiza imbaraga z'Imana zikuburanira nta mwavoka wishuye uzikiza imbaraga z'Imana zigutuza abantu batagushaka ariko ukahatura uzikiza imbaraga z'Imana zikunyuza mu barozi abandi bahagwa wowe ntuhagwe uzikiza imbaraga z'Imana zishobora gutuma izina ryawe rimenyekana abandi izina ryabo ryarazimye izina rikazimye ryawe rikamenyekana uzikiza imbaraga z'Imana zishobora kugukoresha ibituma mahanga amenya ngo ninde ubikoze kandi nta kindi kindi wishinjikirijeho ndashimira Imana kubw'imbaraga zayo zikora imirimo n'ibitangaza oh haleluya nanone kandi haleluya abaduteze amatwi munyikirize muvuge ngo amina ubwo ishobora byose idahishwa ibihe duhagazemo reka ngo ukomeze nkubwire ngo turize umutima huri nubwo abantu batahareba ariko Imana irahabona nubwo abantu batahaza ariko Imana irahaze kandi ishobora byose nta kijya kinanira umva amarira urarurira hari umuntu utayabona ariko Imana irayareba umubabaro ufite mu mutima hari utawubona ariko Imana wo irawubona igihe uhagazemo cyaba igihe cy'urugamba ushyizwemo n'abantu nubwo nta wundi muntu ubibona n'ubyumvisha akabifata nk'ukuri ariko isobanura umuntu irahari kandi irengana urengana irahari ni muhumure mutuze umutima turaba abagabo bo guhamya ibyo ntuye mu mujyi wa Kigali ariko byakagombye kuba biri nkanjye se nkanjye ndinde musonera Jean Baptiste witwaga Kigobanya mwene Kabutura wa wundi wabaye umupfumu atera ikinyuguri yambaza ryango mirya ababinga ryambutse amazi rya nyundo ni gute Imana yampa agaciro ese niza ngahe nduwo kwande ariko ndi muri uyu mujyi wa Kigali Nyamirambo City aho nshobora gutambuka saa 8 z'ijoro ijwi ryanjye ryakumvikana n'umugizi wa naburi aho hafi akavuga ngo ni muzehe wa kazi aratambutse ni mu mwihorere ni imbaraga z'Imana zigendana n'abantu reka mbabwire ibintu bitatu buriya niba hari ikintu nabonye cyiza ni mukunde kuba mu mihamagaro y'Imana maze kwinjira muri uyu muhamagaro w'ivuga butumwa nasanzemo ibintu bitatu kandi binyaburija kubaho neza icyambere nasanzemo imbaraga z'Imana
Iyo usomye mu bacamanza uhasanga ijambo rikomeye rivuga ngo maze umwuka w'Uwiteka atangira kumukoreshereza imahane Dani hagati y'Isora na Shitawori. Uyu ni Samusoni mwene Manuwa w'Isora uvuka mu muryango w'Abadani. Ni igihe uyu mwana avutse nta mbaraga z'umuryango afite. Ni igihe uyu mwana avutse umuryango utazwi. Ariko imbaraga z'Imana zitangira kumukoreshereza ahananiwe abandi. Ahana ni wabandi abantu bakoreye bikanga izi mbaraga zirahamukoreshereza birakunda bisobanuye iki biravuze ngo nubwo uyu muntu yakoreye ahana gahomba imbaraga z'Imana zatuma hakorera ukunguka bisobanuye iki biravuze ngo aho abantu badashoboye kunyura izi mbaraga zahakunyuza bigakunda bisobanuye iki biravuze ngo aho abantu badashobora guhinguka Imana yahagukoreshereza iby'ubutwari kandi bikemera mwebwe mwikitinya hari imbaraga zikubakoresha iby'ubutwari icya kabiri nasanze muri uyu muhamagaro nasanze mu bundi buryo bw'Imana Imana ifite ubundi buryo bwo gukora butandukanye nubwo yakoreye imitabara runaka nukuri kw'Imana ibimbabwira nukuri aho yanyuze yubakira runaka so yanyuze inyubakira kandi aho yanyuze inyubakira so yanyuze kubakira nabiteganya kubakira ntabwo izanyira aho yanyuze twebwe itwubakira kandi ahinyura ni heza kuko nahantu hatagira ingaruka wowe aho wanyura ushaka gutera imbere hashobora kugutera ingaruka ariko aho Imana inyuze ikugirira neza nta ngaruka hagira haleluya hari amafaranga watunga tukakubaza uko yabonye ariko Imana yaguhaye ahubwo kubaza aho yakuye baza bashiramwe na yandi kuko ari Imana ibikoze Imana rero ifite iracyafite ubundi buryo iracyafite izindi nzira bitandukanye nuko yakoze muri 2017 bitandukanye nuko yakoze 2018 kandi uko yakurinze icyo gihe ntugire ngo niko igiye kukurinda muri ibi ahubwo igiye guca mu bundi buryo igiye guca mu zindi nzira yereka abantu ko ari Imana ishobora byose haleluya icya gatatu nabonye ni mubona ibyiza biza ntimuzibwire ko nibibi bitaza nabonye ubugome ndenga kamere satani n'abambari be bagirira abantu babo none se Yosefu agirirwa nabi na bene se bakamuta mu rwobo ntibari bene se ntiyari abagemuriye ku rugamba ntibahagaciro ingema bagemuriye ntibahagaciro urugendo akoze ntibahagaciro igihe cyatanze ntibahagaciro amashyamba anyuze n'intare n'inyamaswa agiye ahura nazo ariko arwana ishyaka aravuga ngo ngere kuri bene data mbagirire neza mbagemure kuko bari mu rugishuro mu ishyamba baramufata bamujugunya mu rwobo ifite ubundi buryo ikoresha Rubeni haleluya ikoresha Rubeni amukura mu rwobo byaje kurangira ahindutse undi muntu kandi ukomeye banasifiwe haleluya rero nubwo hari ubugome ndenga kamere ariko hari ubundi buryo Imana inyuramo ikadutabara ntitube tugifashwe n'ubwo bugome ndagira ngo nkwinginge wowe unkurikiye nkubwire ngo tuze umutima uti itita ku ntambara urimo itita ku mateka y'ubuzima uhagazemo itita ku bukene abantu bagucira itita ku kato baguhaye itita ahantu bagufungiye wagira ngo ni gereza ya kato Imana izanywe no kugutabara inyuze mu bundi buryo ngo abantu bamenye ko ari Imana ishobora byose ndangira gunyemerere wazamura ikiganza ahuri wapfuka amahuri ariko wizera Imana nanjye ngusengera wizera Imana nanjye ngusengera mama nanana la siriwi enema Yesu shimwa Jehova shimwa Elshaddai wowe ukora ibintu bigakaragara wowe ureme ibintu bigafatika wowe utabara abantu bagatabarwa wowe uvuga ku bantu kazabikora tugushimira ijambo ryawe kandi ryumvikanye mu matwi y'abakurikiranye iki kiganiro ngaho nubasange mu bundi buryo ubatabarire mu nzira batibwiraga zitandukanye n'iz'abantu barebaga mu izina rya Yesu urambura ikiganza cyawe ukore byose nk'Imana natwe ntabwo tuzibagirwa ibyo wakoze nk'uko uyu muririmbyi aririmbye aravuga ngo mana uzaturinde kwibagirwa aho waduku tugukorere dufite umwete we mana uzaturinde kwibagirwa aho waduku tugukorere dufite umwete we ntarindi shyanga rifite imana ifite imbaraga nk'imana twiringiye tuwinima plla zelekuta manini fay jezi controle mu rugendo ntabwo
nabimenya byose ariko nziko nzabimenya ni kuki turizwa nibyago biriho kandare byo mu gihe gito ni kuki turizwa nibyago biriho kandare byo mu gihe gito ndagushimiye kuri imana yumva gusenga ndagushimiye kuri imana yita ku bantu bayo ndagushimiye kuri imana itabara ndagushimiye kuri imana ikora bikagaragara ndagushimiye kuri imana irema bikaboneka ndagushimiye kutwumvise nejejwe nibyo ugiye kudukorera hamwe n'aba bantu bateze amatwi iki kiganiro nubagirire neza mwami nubatabarire mu minsi bahagazemo nubatabarire mu marira barimo barira nubatabarire mu ntambara barimo barwana z'ubuzima nugaragaze kwera kwawe ibyo bakwifuzaho nubikore nubarengere mu izina rya Yesu nanjye nzamuye ibiganza ndagushimiye mvuga ngo ibyo dukoreye icyubahiro n'ubutware no kuganza bikomeze kuba ibyawe mu izina rya Yesu Kristo amen imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo nitwa musore na Jean Baptiste imana ibaho umugisha